none se yaka n'iryari yago yaba yaragukoreye ikintu uyu munsi wa none niyo waba wicaye niyo waba uryamye niyo waba ugenda ukavuga uti uyu munsi uyu yago yayigize kunkorera ikintu kirandenga cyangwa gituma myitekerezaho cyane yago uzi ikintu kitazatuma mwibagirwa yamaye imyenda ye yose njya kwigurisha iwacu mu nkambi neza yarayigwaye ngo igurishe cyangwa yarayigwaye ngo yambare yago yaragiye umvaga kurya yankoreye ntabwo nize nk'ubutirwa buri agashyekero niho nzovu yari adipurowinze ubundi njye nari ndipurowinze Sodoma niho hari deployment agasha mujya munsetse yo mwihereza ama deployment wowe wari uri Sodoma nari ndipurowinze Sodoma nari meze nk'uri muri ambushi aricyo gice cyawo control nari meze nk'uri muri ambushi nzovu we asa n'uri mu eta major we yari nka siwo njye wenda nari nkandese ubwo nari nka hose waekuye kurumva nari ndipurowinze munsi yiwe nari meze nk'uri muri ambushi ari nkanjye umugayidinze yaka abagabo bagufiya baba bazi kurwana bazi na gahunda system ubona nzovu bimeze biti gahunda system buri arayibasha neza mirwanireye nzovu ushobora kumukubita naryamye buri kuratinya mama kwini ntashobora no kurwanya mama kwini ikinakora ni ugutabaza gusa munabare baranyishe ndapfuye we aryamye hasi mama kwini ari arimo kumuhondagura mbuze yigeze kumukubita umugeri mu rubavu nzovu rubavu yarurwaye hafi cyumweru buriya mugore arijya azakubita nzovu ahantu habi nzovu rwose mwumve ngo byarangiye ubu bari kumwe yaje yasohokanye Nyiramenyo i Rubavu Nyiramenyo yaje bageze Nyabugogo Nyiramenyo amukuraho 40 ahita yikomereza nzovu yaraye kwa mama kwini buriya noneho mama kwini buriya ntuzinguka buriya aragafite mu mutwe ejo bundi nzovu namara kumusindisha ugasanga ntazi no kubaza kibaza si umunyamakuru ni umunyamakuru bwoko hari uwambajije ambaza nk'iminota 5 yego arangije buri cyambaza abwira cameraman ngo ubuse nongere mubaze iki oya ureba uraharabika mwana nukuri kwimana umuntu arabaza ngo nongere mubaze iki abwira cameraman ubuse kumbuza ikindi mubaza nongere mubaze none iyo hereza cameraman akaba ari ukubaza dageze Asante reka tubasuhuze abakunzi ba Wisdom TV Rwanda igitondo cyiza cyumugisha kuri mwese aho muherereye mu mpande zigize igihugu cyacu ndetse n'abari hanze y'igihugu cyacu ariko by'umwihariko bagakunda Wisdom TV Rwanda turabasuje kandi tubaha ikaze turi kumwe na Yaka Mwana Yaka bimeze bite twari turaho tumeze neza hakeye neza akazuba urabona ko ari zamura microphone akazuba urabona ko ari sawa rwose haramutse umucyo akabantu baba guhamagara ugeze mu kiganiro utayijugunya utayijugunya rwose aho kitubwira ati hakeye neza kabisa ku gakoti keza ku Rwanda allo ndaho mbwira ibyihuse ndi kwihuta rasa ku ngingo katubonanisha utayijugunya Yaka nese buri nzererezi zagifungura gaca n'ubishaka nashakaga ngo mikiganiro kandi wasanga ari nk'umukozi wo mu rugo ubwo nawe yafunguye agacano none ngo yakango bimengo nshaka ikiganiro none se ntagwa amafaranga ntagwa amafaranga oya hari uducanere gabura tuba turi gusubiza umuntu inyuma ariko uzi kujya kuri cano wamuha ikiganiro wajya kureba ugasanga ifite views 20 mu cyumweru abantu baba badusubiza inyuma mu cyumweru kimwe views 20 ugasanga rwose utwo ducano tuba turi kutwicira amazina rwose sankanjye umuntu w'umuregent nkanjye ngo nabonye views 20 Supre ngo wabonye views 20 mu kiganiro ni ukudutesha agaciro ariko nabo baba bakeneye gutera imbere baba bakeneye gutera imbere ikibazo abantu nk'abariya usanga nta na content bafite buryo umuntu nkuriya iyo ufite agacano kakiri hasi kugira ngo kazamuke biba bisaba gutegura content yindi uri bukoresha akakabisi kaza ari content nzima nubwo yaba ari prank ariko iri bukurura abantu
ari ugasanga uraje nkoresheje akaganiro k'amafuti samutayimu noneho hari igihe usanga n'uwo muntu ubona ugasanga afite igikoresho kizima yego ariko ubwe yakwicara hariya ugasanga ntazi no kubaza ikibazo si uyu munyamakuru ni umunyamakuru bwoko ki hari uwambajije ambaza nk'iminota 5 yego arangije buri icyo ambaza abwira cameraman ngo ubuse nongere mubaze iki oya ureba uraharabika mwana ni ukuri kw'Imana umuntu arabaza ngo nongere mubaze iki abwira cameraman ngo ubuse kumbuza ikindi mubaza nongere mubaze none iyo ahereza cameraman akaba ari ukubaza byageze aho arahaguruka cameraman bari uza banisha umutwe baranjegaraza nahise mpaguruka no mu kiganiro yakaba bimeze bite mu rugo ibintu ni amahoro umudamu ubu nguri papa blessing ntabwo cyitwaye akamwana papa blessing ese warabyaye ko wiyitirira amazina warabyaye nimugoroba narindi Kimisagara naguze kuvurere ebyiri ubundi kurara muri kuvurere inshyushye ubu umeze neza cyane urarara mu bushyuhe bubiri ariko nambaye ubusa nk'abandi bagabo ntabwo nyirara ni koboyi reka ubu ngubu ujya kuryama byose ugahuruturamo mama blessing ubu ngubu yanguriye na tundi bita twa boxer ko mbere narana gikoboyi nambara gikoboyi ebyiri wararanaga ikoboyi bugaca ntushyuhirwe narana gipantaro yanjye ariko ubu ngubu umugore amaze kunshyira ku murongo ni ugukuramo byose ubu ngubu uhera hejuru ugakuramo bana byose kurara wambaye abantu uko wavutse itandukaniro ry'uko uyu munsi wa none umeze n'ijyahambere utarazana umugore ubu ngubu noneho bimeze bite nasawe nubona n'itandukaniro n'ukuntu urakeye mani urakeye kabisa wambaye neza gashati keza gasa neza cyane agakweto niba wakugira inama yo kuzambaye gutyo akayobe katangiye kuza ndi gukaraba amazi ashyushye posha rukara cyane none abakobwa ahubwo barakwiba nabiteza ese yaka ubu ngubu tuvuga yuko indangamirwa waziretse cyangwa indi nka ya nkware yarerewe mu gisambi itajya yiburira indangamirwa nabaye iparitse naraparitse ubuteganya kuzabisubiramo se oya gusa urabona tugenda ahantu henshi yego ushobora gucikwa ukize ugasamura ku ruhande ako ntabwo wabigira akamenyero nk'uko byari bisanzwe yakamwana iyo umuntu ashaka kubaka agira ingeso cyangwa imico imwe areka waretse ubusambanyi bwawe bwo mu ndangamirwa naraburetse ariko waraburetse ubu ntabwo uzongera gusubirayo ubaze na Banzovu kuva natangira kubana n'uriya mugore wanjye simeruka Sodoma n'abamama muri Sodoma birirwa bamagara ati bite wagiye kutakiboneka kutakiza kuduteza imbere ubu isaha nibura ugerera mu rugo n'isangahe utashye uvuye mu kazi upfa kurangiza akazi mpita fata akamoto ni mu rugo n'ako gacupa turanye n'akabari hafi aho ngaho ukagasomera iwawe ati genda uzanire imitsingi hariya kagenda kayizana nkayinywera mu rugo byanga bikunda iyo umugabo ashatse umugore hari imico imwe n'imwe agenda amenya ku mugore we uyu munsi wa none umugore wawe ni umuntu mubanye gute yanga iki akunda iki umugore wanjye ikintu yanga nuko namuca inyuma kumuca inyuma mbese kumva ko narara mu gasozi kurara hanze yego ariko ubwa mbere nkimuzana yaraye wenyine kubera nirariye mu kabari kwa Karabutoni Nyamirambo waraye muri KYC yari yarakaye bya tariti wowe na soni kweri njye ari wo munsi wa mbere kweri umunsi wa mbere nurangiza undaze ngenyine narapfukamye musaba imbabazi we warapfukamye nambwe ati sheri imbabarira rwose ntago nzongera byambayeho kubera agacupa nari kumwe n'umudiaspora wari wagiye kunsengerera ashaka ko dusangira tukenjoyinga ariko ubimbabarire ntago bizasubira ni kiye kintu wabonye akunda cyane kunda agatoki ubu ngubu buri munsi ugomba kumenyera agatoki oya agatoki n'ibindi birya arabirya ariko ngewe buri gitoki ntago ngikunda akukunda akavange nkunda akavange akaboga ubu ngubu kwa kundi umugabo atavuye ku kazi nca kuri busheri ko turi babiri inusu y'akaboga rigenda kayikaranga neza tukarya ubugari mu gitondo ubu ngewe mba mu rugo ndi ubugari bwa mu gitondo niyo mpamvu samutaye musigaye ubona ndi gushaka gusinzira ko buri bugari burasinziriza ubu ntabwo uzongera gukubitirwa mu gashyekero
we nanzo akunzo faza gusubiza nicyo kibazo ntabwo nize nk'ubitirwa bura gashyekero niho nzovu yari diploinze ubundi nge nari diploinze Sodoma niho hari deployment za agasha mujya munsetse yo mwihereza ama deployment wowe wari uri Sodoma nari diploinze Sodoma nari meze nk'uri aricyo gice cyawo control nari meze nk'uri murambushi nzovuwe asa n'uri mu eta major we yari nka siwo nge wenda nari nkandese ngo nari nka hose waekuye kurumva nari diploinze munsi yiwe nari meze nk'uri murambushi ari nkanjye umugayidinze banza usomeho ese yaka buriya nzovu iyo akoze ibintu nkabira cyangwa se agaragaje imyitwarire nk'iriya ari umuntu wabyaye ufite abana nta shusho mbi bigaragaza imbere ya nyina n'abana be nzovu rwose biriya bintu ubwo biragayitse cyane biranasuzuguritse kubona ari umupapa w'abana barenze 4 papa w'abana 4 none ngo na mama Queen aratwite aratwite se ngo mama Queen aratwite niyo nzovu se ngo n'abandi baba gizwe bigenda rero nzovu ufite ibibazo kuna ari umupapa wirarira abonye atabana n'umugore utabana n'abana be mu kibazo ariko nge biriya bintu Imana izabindi nge ninabyarana n'uriya mugore turi kumwe Imana izamfashe ndera abana banjye kabisa kuko watangiye kwiteganyiriza se nk'umuntu noneho ufite urugo kwiteganyiriza mbere erega iyo umuntu ashatse ikindi cya kabiri iyo washatse ubuteganya kubyara ukororoka ukagira abana nawe ukagira umuryango erega ugukomokaho uyu munsi wa none umuryango muremure nshaka umuryango w'abantu bake bomba babyara nk'abana bangahe 4 gutyo abana 3 nukuvuga umugore wanjye afite umwana n'ubundi wewe ku giti cyo wamusanga ariko uriya mwana nawe mubara nk'uwanjye urumva no kumusapotinga bizabirimo gusa umwana ari waba ari kwa nyine ese hari abantu bavuga ngo kuba wasangana umugore wenda urugero ukunze umukobwa usanze yarabyariye wenda iwabo afite umwana wa mugabo cyangwa se umugore niba gusanganya umwana akazana wa mutima mubi agirira umwana kandi umwana ataragize mu ruhare niyihe nama wahereza abantu bafite imyumvire imeze gutya ibyo bintu kenshi biba ku bantu b'abagore buriya umugore uko byagenda kose nirikura nk'uriya mugore nashatse yego buriya uriya mwana we ngiye namufita nk'uwanjye ariko ngiye narabyaye umwana hanze nkamuzana iwanjye hariya ndi kumwe n'uriya mugore ntago yamurera nk'ubu byanga bikunze abagore biriya bavuga ngo ni ba mukase yego buriya ebana mukaso nyina wundi aba ari nyina wundi ndakubwiye ngo ntago ashobora kumurera nk'uwo yibyariye abagore iyo ngeso abagore ntiyazagere n'umugore unambeshye no muri komenti baze kubivuga umugore rwose ntago ashobora kurera umwana wundi nk'uko areruwe byanga bikunze hari utuntu amubangamiraho tu ese ndibaza uwo mutima uturuka he oya abagore uwo mutima barawugira rwose nta banga rihari ukuvuga ngo ni kamere ni kamere yabo niwo bavukana ukuri kw'Imana abagore baraza kugutuka oya nibashaka abantu cyenge nabibonye ahantu henshi kuko imyaka hafi 40 mfite nta buzima ntanyuzemo nge nabaye imfubyi njye ubwanjye yego nabaye ahantu henshi urumva nakuze mbibona ahantu hagiye hatandukanye urumva ari imyaka 40 mfite ibyo nabonye nta kintu narabona hanga kuri isi imyaka 40 ntago ari mike ariko mukase bari mukaso ntago yakurira nk'umwana ko byagenda kose none se yaka ntago ushobora no gutinya wenda igitsure cy'umugabo we yego akajya bimukorera hirya kubera ko akenshi umugabo aba ntawe uhari byanga bikunze ntiyabura utuntu ajya korera uwo mwana byari ahantu nigeze kuba hari umupapa yari yarabyaye umwana yego w'umukobwa urumva amubyara ahandi ashaka undi mugore ariko afite uwo mwana uwo mwana amuzana aho ngaho ariko ureko nakundaga gutembera aho ngaho nabonaga uwo mugore utuntu yakoreraga uwo mwana avuga ati nyina wundi ni nyina wundi koko yego yari umwana w'umukobwa ariko urebye imirimo yamukoreshaga
yamufataga nk'umukozi we yamufataga nk'umukozi we ari we woza amasahani ari we ukubura ari we ukora ibintu byose mbese ukamubona amufata nk'umukozi kandi yari afite undi mukobwa umukurikira yego umukurikira ariko we yari umwami aho ngaho nta kintu akora uwo mwana wundi bakamufata nk'umukozi Yaka iyo washatse umugore byanga bikunda hari urukundo uhereza umugore wawe rurenze kuba yarabaye umugore wawe cyangwa umufasha wawe mu rukundo uhereza uwituje Dusabe siko yitwa niyo mazina ye mu rukundo umukunda umunsi ku munsi ntago ubuteganya gucyura n'umwana we ngo mubane mu nzu imwe mbo ibyo ndabiteganya ariko urabona ari kwa mabukwe yego umwana ari kwa mabukwe kandi ubu yatangiye ishuri gusa ikintu dukora tukeneye kuzamuzana n'ubundi akamenya ko ari ngewe se agakura nzi ikindi ubu ngubu turamusapotinga mu gihe akiri kwa mabukwe yego ko ari kwa nyina w'umugore wanjye kubera ko n'ishuri ryatangiye ubu bari kwiga kumukora ku ishuri rero kuza kumusubiza mu ishuri n'aho i Kigali urumva ni ibintu bigoranye turi kugira wenda tujye tumusapotinga ari kwa mabukwe wenda nk'ifu y'igikoma yego utwenda two kwambara udukweto utuntu two ku ishuri utuntu n'utwo Yaka byanga bikunda iyo umuntu ashatse hari imyifatire ahita agira ako kanya itandukanye niyo yifataga uyu munsi wa none uri muri twara gute nk'umuntu noneho ufite stati ufite aho abarizwa bitandukanye na Yaka mwana wahoraga muri Sodoma hehe hari abo mwagendanaga byanga bikunda hari imico ihinduka ku muntu wazanye umugore njyewe ubu ngubu ngira ngo abantu baranabibona ko hari icyahindutse nzamuraho mikoro hari igihe navaga ahangaha mvuye mu kiganiro mu biganiro mvuye muri sinema zitandukanye nkataha ananiwe ubwo nakujya kuryama nkanyurira he mu kabari yego ubwo ndananiwe nkarara mu kabari ngataha saa 8 saa 7 nkarana n'indangamirwa yego urumva uwo munaniro wose wakubitaho n'indangamirwa ukabyuka uri kuzengera nta rutege ariko ubu ngubu nsigaye ngenda nkaryama nkaruhuka bihagije ku buryo sinagutanze hano wahananze ariko mbere hari n'igihe wamamagaraga no kubyuka no kwegura umutwe bikanga ijisho ritareba ariko ubu ngubu ndaruhuka bihagije Yaka ibintu bajya bavuga ngo indangamirwa ziba zifite inzembe mu byumba nibyo koko ibintu bajya bavuga ngo indangamirwa ziba zifite inzembe urwembe hari ababa bazifite ntabwo ari bose hari indangamirwa zibikora kinyamwuga hari n'abandi noneho byarenze uburaya bameze nk'ibyihebe nk'uko nzova ajya bivuga ku buryo rwose ushobora no kureba nabi ibana akaba yanagutera icyuma hari yari yagutungaho icyuma none se ujya ubona mama Queen watakwica umuntu reba byonyine ibintu ajya akorera nzova ngewe mama Queen ukuntu namubonye yamaze gushyira mu icupa mama Queen afite n'icyuma yakigutera none tekereza umuntu ufata irangamuntu y'umuntu akayita muri toilette urumva uwo muntu kugutera icyuma atari amasegonda nusi yafashe irangamuntu ya nzova yijugunya muri toilette kandi ari umugore we ngewe buriya nzovu mubara nk'umuntu wapfuye kuko akiri kumwe na mama Queen nge mubara nk'umupfu ku ibintu nabonye ejo bundi mama Queen ukuntu yari yasaze yamufata yari no kumwica buriya nzovu mubara nk'umuntu rwose urupfu rwa nzovu ruri mu maboko ya mama Queen aze nzovu none se we nk'umuntu w'umugabo we nta kintu ajya bitekereza ngo avuga ati ngo noneho uyu muntu bingiye kumfatira imyanzuro iyi ni mu kanya byutsa amamagara nzovu ejo bundi yari ari Rubavu yaje nimugoroba yego none yari yamanukanye n'uwitwa Nyiramenyo none Nyiramenyo ngo yamwibye ibihumbi kandi nawe aramubomora yari yamumanukanye urumva bararanye Rubavu yego Nyiramenyo kandi nawe ngo aratwite none ngo yamwibye ibihumbi 40 nzova ageze Nyabugogo abura n'itike imugeza mu Gashyekero reka yamwibye ibihumbi 40 ngo arangije aranamucika urumva none mama Queen n'umamagaye mama Queen niwe wamucumbikiye nzovu niwe wacumbikiye nzovu
urumva yararanye na Nyiramenyi Rubavu arazamutse ageze i Kigali araye kwa Mama Queen ubwo ejo Mama Queen namara kumusindisha akibuka ukuntu yasohokanye Nyiramenyi Rubavu azahita amuzanira yaminigo adavuze ira acting z'imigere yakoraga muri filime ni arabizi koko cyangwa yabiriya ni bya bimontage ni montage yagiraga gutya bagahita bamuzamura biriya sinubona ko babikora za montage zabo ngo inzoka ngo bya bindi by'abapfumu niza editing zaba batipe bari hanze nka kwa kundi wajyaga wikubitisha gutya ngo turakize ngo ndi ku kigeye nari ndi kuruki bikere bari tipe bafite editing nyinshi bigira abaganga ba gakondo ngo nabapfumu babeshye ngo bari kumvura umuntu ngo ari kumvura tutari kumwe igihe nabonye video bize kunkoresha ndi kuruki bikere ese warabirutse koko byahese ubu nawe uri mu bantu batuburiye abanyarwanda ukabiruka kiri kikagwa mu basi y'amazi kandi ari ntacyo ngewe narabikoze gusa ariko bagiye kweditinga mbonye iyo video mbona nari ndi kuruki ibiki ubona koko ni ibikeri warutse ni ibikeri narutse ndavuga abatipe bite byaba abatipe mwana n'abateka mitwe niyo mpamvu mwari amafaranga y'abantu mwajyaga mubatuburira yaka nawe regura umufatanya cyaha none niba baragushyiraga muri acting ukagaragaza ko warutse ibikeri umuntu ubibonye akavuga ati bari abantu koko bashobora kuba bari riyo urumva utari umufatanya cyaha umufatanya cyaha ariko ngewe nabivuyemo nabikora ngewe urabyemera se Imana n'Imana na basarongo nibo bari mageragere hano undi mufatanya cyaha rero w'inshuti yanjye waje bita Kiroso yarasebe sawa TV show ariko we urumva we yashutingiraga bari abatipe yego none yashutinze umuntu arangije ari amafaranga y'abaturage umuntu arega Kiroso aravuga ati namubonye kuri chano yawe yego mbona ko ari umuganga koko yaka abagabo bagufiya baba bazi kurwana bazi na gahunda system ubona Nzovu bimeze biti gahunda system buri arayibasha neza namirwanireye Nzovu ushobora kumukubita naryamye buri kuratinya Mama Queen ntashara no kurwanya Mama Queen ikinakora no gutabaza gusa munabare baranyishe ndapfuye we aryamye hasi Mama Queen ari kumuha arimo kumuhondagura mbuze yigeze kumukubita umugeri mu Rubavu Nzovu Rubavu yarurwaye hafi cyumweru uramugora arigeze akubita Nzovu ahantu habi Nzovu rwose mwumve ngo byarangiye ubu bari kumwe yaje yasohokanye Nyiramenyo i Rubavu Nyiramenyo yaje bageze Nyabugogo Nyiramenyo amukuraho 40 ahita yikomereza Nzovu yaraye kwa Mama Queen buriya noneho Mama Queen buriya ntuzinguka buriya aragafite mu mutwe ejo bundi Nzovu namara kumusindisha yamaze kumuhata azahita mutura azahita avuga turabyibuke ejo bundi usohokana Nyiramenyo ubundi amutemeshe za nzara ziwe ariko Nyiramenyo ngo ejo bundi ngo nawe yigize gukomagura Nzovu ngo ntabwo aramukubita ariko gusa ngo ari igihe yamujugunyiye imyenda hanze ariko mbwira toka genda Nzovu agira inzu Nzovu agira ahantu aba Nzovu ahantu aba ni ku mujama bita Musana ufite cano nuvuga ngo Musana ameze nk'umubyeyi niwe wa Nzovu ariko uriya mutipe nanamushimira cyane ni ukuvuga Nzovu iyo zirandaya zose zamwirukanye nta kintu afite nta biceri afite ahungira he kwa Musana bakamufata nk'umwana mu rugo ariko ikintu nawe yabafasha Musana ni ukuvuga Nzovu ava kwa Musana mu gitondo amuhaye ikiganiro ubwo nuko ngo buri gitondo amuha ikiganiro cyo kwa uploading ariko Musana ikintu namushimira buriya afasha Nzovu runini ko Nzovu nta bundi buhungura afite i Kigali ni ukuvuga yabuze amafaranga yo kujyanira zirandangamiro nta yindi wisdom afite wisdom ni kwa Musana si amafaranga yayabura umuntu ukora kuri channel nka zingahe ku munsi yabura amafaranga ntago yayabura niyo mpamvu nawe yibera mu ndaya niyo mpamvu yibera mu ndaya hinduranye indaya buri munsi ko yavuze ko hari ikibina ngo asigaye ngo aturamo noneho ngo amafaranga yaka Miss Yera ari kuma invitation indese Miss Yera reka afite ubukwe
afite ngo ubukwe sinzi itariki ariko afite ubukwe itariki zingahe ntabwo nzi itariki rega abakobwa baturusha amahirwe hano muri iyi industry ngenze abakobwa benshi batanze muri iyi industry bazamukiye no kuzina ya Kamwana ubu ngubu basigaye bafite abagabo b'aba diaspora ako nigeze kubona channel yitwa ya Kamwana official. Kamwana official ni mupete dukorana none se ugiye gukora yawe yakwitwa gute? Ugiye gukora yawe yakwitwa gute? Yakwitwa ngo ikira. Giye gushakisha izina. Ese yaka gahunda yo kujya muri Amerika neza wakuye y'amaso? Oya dosiye zacu ntago zijya zirangira. Ngiye bamamagara buri mwaka nuko nubundi ubungu nyine nubundi baguhamagara wisindiye. Nuko nubundi ubungu bisa n'ibyagaze. Ubushize ni wasimbutse igipangu kagaruka? Ubushize nagezeyo ndasara. Ngiye barabatipe baneye umujinya mwana. Batwaye ibigoryi batwara abasazi ngiye baransiga ngiye ndi umuntu w'umujisto. Nese nawe wari ikigo cy'aho umusazi? Banjyanye n'indera sha. Bakujyanye indera? Bazi ko wari ugiye kujya muri Amerika bakakujyana indera mu barwayi bo mu mutwe. Wagiye usaba kujya muri Amerika bahita bakujyana indera? Ntago nagiye mbisaba byari ngombwa ko ngenda ko twebwe tugenda for free tugenda nyimpunzi. Nasoje byose ndi kuri etape yawe. Process zose ubwo nta muntu wakubise ingumi? Nakubise umuyobozi. Ngaho nyuroso we wari kujye umucira no mu maso none ubwo bahita bavuga ati umuntu n'umurwayi wo mu mutwe tumumujyana indera bahise bankubita ipingu banjyana ibaze kugenda ukagenda usaba kujya muri Amerika bagahita we babona yuko ukuye kugendera twe ntabwo ari ukubisaba bapfa kuba bagutomboye gusa kuko ari etape tubanza kunyuramo nyinshi cyane kuvuga tubanza gukora icyo urabanza ubundi ugasinya iyo wamaze gusinya ukora icyo bita RSC yego Resettlement Support Center n'abanyakenya baba bari kutwigisha bayirangiza ugakora icyo bita migration aba ari abazungu bava muri Amerika bo bahita banabikubwira ati ubu ngubu baye umunyamerika ugahita banakubwira state uzajyamo aho hose naranyuze wavanga ugakora icyo bita cultural orientation for United States imico muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wayirangiza ugakora icyo bita medical check aho niho hanyuma uhita ugenda aho ngaho rero medical check kwa muganga niho narwaniye ubita umukozi wawe mu mucira no mu maso ubu mukuyemo ijwi umunota wa nyuma nziza iki nari nanywere di waragenye enye ibyuma enye agura nashoboye ndaho uracyakora neza kureba urangije uritakumye ngo umuburayi mupafuye bana ndamukubise bahita bakujyana indera bahita banjyana indera mu barwayi bo mu mutwe yaka umaze gusinduka ntago wicujije shana ricujije bigayitse cyane none bagusiye kubera batuzanaga hano tukamara icyumweru hano mu mujyi wa Kigali bakadusubiza batuzanaga ku cyumweru bakadusubiza mu nkambi ku cyumweru ku cyumweru abajama banga gutaha baravuga ati ntago twasigaye akawacu burangiye shangira amaraso yo gukundwa byatari abatipe barigaragambye bari abantu nka 80 twari groupe y'abantu nka 80 yego baravuga ati ntago turataha dusize umuntu wacu bana barabwira ati nimudataha ubwo namwe dosiye zanyu turazubika turababara n'indiscipline nawe ese amafaranga bigize wo kwitangira waje kuyabona warayanywereye warayasambaniye wayashyize amafaranga amafaranga bigize kukwitangirara amafaranga niyo ndi gukoresha mu bintu byerekeranye n'udukoresho two mu barayaguhaye matera ubu intebe waraziguze matera n'iki n'agafirigo mu nzu karahari n'agafirigo karahari agafirigo ntako ni guteka no kumbabura n'akagazi sindakabona kandi entertainer yarakakwemereye yarakanyemereye mani bono agiye kuma televiziyo ubu ngubu mani bagiye kugutamo akantu kaga televiziyo akaga televiziyo rwose yarakanyemereye aga televiziyo rwose n'iki ubura mu nzu yawe n'iki ubura mu nzu yawe ariko nawe mu bantu bagomba kunera inkunga nawe uri musha ngiye ngomba kuyigutera Wisdom TV koko narongora gute kandi narakwemereye yuko tuzanajyana kwirega yakwereka ubwo tuzajyana bwo ni ngombwa ari ugomba kunama urabona ikintu nkeneye ngiye mu nzu wankubita nk'akantu k'agatebe
ko hari umujama bita Pikiju shooting abanyira bitangana barinda yamaye intebe kabutse ivuye nkani kagira nkariye irahari mu nzu ubu ngubu ntuzasinda nayo kayinywera kwere ariyo ko sarango narikora ariko ubu nabaye umuntu w'umugabo mwana mfite urugo ntabwo ari by'inka bya bindi namaraga gusinda n'ipantaro nambaye nkayishyira ku soko ese ujya utekereza kuba wakizwa ukajya mu murongo w'agakiza kaba umugabo ufite urugo kaba umugabo utanywa ibiyoga n'iki umugabo ubwo n'ubundi nari ndi umugabo oya ntago ari umugabo sohora mu erega nari umugabo ntihabwa intebe aho wari umugabo hagiye byeri hagiye indangamirwa hageke nari umugabo wari umugabo erega ukiri muri M23 none se neje bundi sinari ndiwe nese umugore n'ugiye kungira umugabo ubu se uyu munsi ubu wafata imbundo wo karasaho hari umunsi ntabomoraga se nese nangiye kubomora ari uko umugore aje uri no muri Kongo warabomuraga cyane rwose ukabomora ufite n'imbundo yihetse bana nka nayi gusegura wareba nabi nkagukubita isasu ry'ikirenge kubomora uri kuva n'amaraso yaka ukiri mu gisirikare warabomoraga komeye cyane watangiye kubomora ufite imyaka ingahe nafashe n'umubikira ku ngufu masi shawe gatorika iragufunga turikira afunga sifite gereza iragufungisha nokuri wafashe umubikira ku ngufu Mansere kandi bari abantu na abantu bihaye Imana batazi bihaye Imana ko nasanze se n'ubundi baramubomoye nasanze ari isugi wabibwiwe n'ikiza gatari isugi nese niba bigaragara isugi abameze nk'afunganye ukuntu ariko we hari hararangaye rwose Mansere ko yari isugi gute yaka turimo turagana ku musozo uyu munsi wa none bite bya M23 na Joseph Kabila na General Laurent Nkunda mbona bwo meruka gukurikirana ayo makuru ariko gusa bari abantu niba barahuye nk'umuntu bari bahanganye bakaba bagiye kongera kwihuza bagahangana ahubwo na Gisegeti urumva ni ibintu ni politiki ko ndibuka mba kwa Fanderora Nkunda zamuraho mikoro mba kwa Fanderora icyo gihe twari duhanganye n'ingabo za Kabila FARDC n'ubundi ko n'ubundi yitwaga FARDC ya Rora yitwa yitwaga ANC CNDP yari parti politique ariko ingabo zitwa ANC Armée Nationale Congolaise SNDP yari ishyaka rya Fanderora Nkunda yari ishyaka rya Fanderora ariko igisirikare cyayo kitwaga ANC ngiye nabaga muri ANC no muri RCD n'ubundi RCD ryari ishyaka ariko ryari ishyaka ryariyobowe na Azarias Ruberwa manya yabaye na vice president wa Kabila yego kuvuga Azarias rero yari afite ishyaka rya RCD ariko igisirikare cya RCD n'ubundi kitwaga ANC Armée Nationale Congolaise none se yaka igihe President Joseph Kabila yarari ku butegetsi ari mu bantu barwanyije n'ubundi iryo shyaka rya Fanderora Nkunda ya SNDP urumva ari mu bantu barirwanyije none uyu munsi ndetse akubita na M23 wibuke ko icyo gihe igisirikare cya Kongo cyaje kunesha icya M23 uyu munsi wa none habayeho kwihuza kwa M23 na Joseph Kabila ubona nta kintu bivuze nk'ubugambanyi kuri M23 nta bugambanyi burimo kuko urabona impamvu navuga ko nta bugambanyi burimo Joseph Kabila nawe ubu ngubu ubona Gisegeti ntibavuga rumwe yego urumva yuko rero Kabila nawe yabuze icyerekezo aravuga ati aho kugira ngo ngewe ngende njye kwa Gisegeti anyice kanshobore nigire kuri kuko uyu munsi wa none imitungo ya President Joseph Kabila yarafatiriwe yes yarafatiriwe ariko Joseph Kabila ngiye ukuntu mubona Joseph Kabila nta n'ikibazo ngiye nyimubonaho nubwo yarwanaga na CNDP nuko yari ari ku butegetsi ariko CNDP yaje kwinjira muri guverinoma muri government
gusa CNDP kubitewe n'impamvu z'abakongomani burangiye Joseph Kabila sinamurenganya kuyobora barabakongomani biragoye barabakongomani bamaze kubashyiramo ingengabitekerezo ya FDLR yego bamaze kwanga ikintu cyitwa umunyarwanda yego urumva rero impamvu Joseph Kabila yarwanaga na CNDP ko ari ukubura uko abigenza ubu ngubu rero kuba bari kumwe njye numva nta n'ikibazo kirimo ngiye ku giti cyanjye kuri Joseph Kabila twarakoranye tujya no muri guverinema wajya agerageza guhuza abantu ariko Gisegeti ni katanyama nyayo ariko uramwanga koko Gisegeti ni katanyama mubisi ni katanyama rwose uriya ashobora kuba umwokereje n'umuntu yamurya Gisegeti ni katanyama rwose buriya Kabila we nubwo wenda ukomoka za Lubumbashi ariko ntabwo ari umukatanyama cyane nka Gisegeti Gisegeti we ni katanyama ebana kata mu kuwa penze yambuka ariko ubu aka kanya baguhaye ubushobozi ngo ugire ikintu ukora kuri Gisegeti umufiteho nk'ubushobozi cyangwa ububasha umva wamukorera iki namujyana ahantu wenda nk'umugezi urimo ingona nyinshi ukamutereramo ukamuterera mu mugezi urimo ingona nyinshi yitwa Yakamwana Gasore Pacifique tutibagiwe n'izina rya General ariko wowe uririye tona ntago urageza kuri Major kandi moti asowe Major we wararikoreye iryo peti nari ndi kumwe n'umafande hano mu kanya kuri no hotel hari umafande baraye muri no hotel arakana nyibukije nari naribagiwe utuntu bita udusigino arambwiye ngo ngewe ndiri matango kuri India sigino twinshi cyane tinaraye hano ahita nkubise inoti ya 5 urumva ni lieutenant wa RDF wari hano muri hotel apartment nari ngiye kwihagarika turakubitanye arambwira ati we yakanda gukunda ntabwo ngukunda nk'aba star bandi ngukunda kubera kuri umurashi ngiwe ndi lieutenant wa RDF fata inoti ya 5 gikunywa ka ariko kundwa n'abasirikare muri rusange kude chapeau ahubwo buretse gato nsoze tujye dusezera neza abantu ariko kuki abasirikare benshi baragukunda ubona biva abasirikare benshi ba nuko ari umurashi se nuko ndi umusirikare bavuga tuyi ni mugenzi wacu njye abasirikare barankunda none nuzi naguzi yo ndi kwirebe ngiki bandi kunywa mitsingi ndi kumwe n'abarashumva guys azansana reka tubashimire Yakamwana turi kumwe ibihe byose ibiganiro byacu nakagaruka reka tubararikire Fred Images tubafitiye amafoto meza dore tugeze muri summer time mugane Fred Images muzane booking dukore akazi ni nk'ubuntu yaka nawe turakwifuriza kuzaza kwifotoza reka dushimire kuri invitation abantu misere atara invitation ntago ndamenye itariki y'ubukwe ariko ngo afite invitation ebyiri iyanjye ni Nzovu rwose misere mushiki wacu tugomba kujya kumushyigikira reka dushimire abantu badukurikira bari hanze y'u Rwanda cyangwa mu Rwanda tubashimire cyane mwakoze cyane